Mu mateka tuzi ko agizwe n'imyaka, hakabamo ibyabayeho ndetse n'igihe byabereye. Ndavuga umwaka ndetse n'igihe wabereye. Nanone mu mateka iyo tuvuga imyaka kenshi tuvuga n'ikinyejana cyawo. Mu mateka iyuzumwaka ibintu byabereye ubuzi n'ikinyejana, kubera ko kugira ngo umenye ikinyejana cy'uwo mwaka ufata uwo mwaka ugafata imibare ya mbere y'uwo mwaka maze ugateranyaho rimwe ugahita ubona ikinyejana cy'uwo mwaka. Dufate urugero mu 1897, ubwo ni mu kinyejana cya 19, kubera ko dufashe 18 twongeraho rimwe maze tubona ikinyejana cy'uyu mwaka. Ubutaha mu mateka nituvuga ikinyejana ujye umenya aho ikinyejana cyavuye. Ufata imibare ya mbere ibiri y'uwo mwaka maze ugateranyaho rimwe, hanyuma ugahita ubona ikinyejana cy'uwo mwaka. Mu rurimi rw'icyongereza byo tuvuga century cyangwa century. Ubwo mu 1897 ni mu kinyejana cya 19, maze mu rurimi rw'icyongereza tukavuga 94th century cyangwa se 94th century. Ubutaha mu mateka nibajya bavuga ikinyejana ujye umenya aho ikinyejana cyavuye. Bivuze ko iyuzumwaka ibintu byabereye, iyuzumwaka ubuzi n'ikinyejana mu mateka, kubera ko tubonye kufata imibare ya mbere y'uwo mwaka maze ugateranyaho rimwe, hanyuma ugahita ubona ikinyejana cy'uwo mwaka. Wakoze kandi gufata uyu mwanya, wakoze gufata uyu mwanya hose maze ukabana natwe. Njye wumvaga ndi Niyonkuru Karine, iyi ndi Niyonkuru Media. Ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa inyunganizi wabinyuza hano muri comment section. Wibuka gukora subscribe, share, like na comment kugira ngo tujye dukomeza kwibanira nawe hano kuri Niyonkuru Media. Ngicyo mpora mbifuriza, Imana ikomeze yagure kandi yobora intambwe zanyu. Wifuza ko n'ubutaha twakwiga bimwe mu bigize amateka, wabyandika muri comment maze tukazagaruka mu bindi bice twiga n'ibindi bigize amateka, amateka yacu cyangwa amateka yaranze isi, kubera ko amateka burya yisubiramo kandi amateka ni meza, atuma umenya byahise maze ukamenya neza uko planinga cyangwa se ukuteganya ahazaza hawe.